ザボリン社。マンシム。イエスナシムちゃん。アレルヤ。クワトリンベレイマーナ。ニビギチロチンシムマソイマン。アジズムエテウラザ。カンドジリノムエテオコンバ。ウジリノムエテオコンビラ。レッセニウンバ。Harukunu umwuka wera ajya bigenza umuntu akavuga rimwe ariko ndo umuntu akumva kabiri ndagusabira kumva kabiri rero kumva kabiri je navuga nk'umuntu ariko n'umwuka wera umwumve n'umwuka wera umva cyakongorera n'umwuka wera niwe winjira cyane akagera mu mutima ahataboneka akakuganiriza kandi ukumva ijwi rye iyo tuje cyane uramwumva imana ishimwe ndashimira imana rero ko nyuma y'amezi makeya nongeye kugaruka hano ngo twongere duhugurane ku ijambo ry'imana ubu nta muntu urimo avuga ibishyashya bitavuzwe turimo kwibukiranya urugendo kugira ngo turebe ko twazagera ya mahoro nukuri turashaka kugera ya mahoro kandi ijambo ry'Imana tubwira ngo ntabwo tuzapfa tuzarama dutekerereza abantu ibyo Uwiteka yakoze Yesu nashimwe haleluya nanjye muri iki gitondo mfite message yo kukubwira ikintu cyakubuza gupfa Haleluya. Ndashaka ni message mfite ndashaka kukubwira ikintu cya intsinzi yakubuza gupfa. Amen. Ikintu cyakubuza gupfa ntiwakishimira. Ku rupfu rutinywa n'abantu bose. Urupfu abantu bose bararutinya, abakomeye bararutinya, abanyabwenge bararutinya, abategetsi bararutinya, nta muntu wese rudahinze umushyitsi. Ariko dufite ihumure ku Mana yacu, ko hari ibintu bishobora kutubuza gupfa. Amen. Soma ijambo ry'Imana, bumbure Bibiliya zanyu, nanjye nayibumbuye. Uwanyinjirije yambajije ati ibitabo biri hehe? Ariko ndabifite. Ndabifite rwose turabirahari. Reka dusome ijambo ry'Imana mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma bice n'umunani. Urwandiko rukomeye ndarukunda, urwandiko ndarukunda hamwe n'urwandiko rwa n'igice cya 12 cyo muri uru rwandiko ndabikunda, n'ibice dushobora guhuza. Dusome umunani, turasoma umurongo wa 12, nidushaka tugeze umurongo wa 18, hanyuma tuganire. Ibice 8, rwandiko rwa Pawulo yandikiye Abakorinto, turasoma duhereye ku murongo wa 12 tugeze umurongo wa 18. Dusome mu izina rya Yesu. Nuko rero bene data, turi mu mwenda ariko si uwa kamere y'imibiri yacu ngo dukurikize ibyayo. Kuko niba mukurikiza ibya kamere y'umubiri muzapfa, ariko nimwicisha umwuka ingeso za kamere muzarama. Abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana. Kuko mutahawe umwuka w'ubata ubasubiza mu bwoba, ahubwo mwahawe umwuka ubahindura abana b'Imana, udutakisha uti aba data. Umwuka w'Imana ubwe ahamanya n'umwuka wacu yuko turi abana b'Imana. Amen. 17 niho tugeze, umurongo wa 17. Kandi ubwo turi abana bayo turi n'abaragwa, ndetse turabaragwa b'Imana, turabaraganwa na Kristo niba tubabarana nawe ngo duhanwe ubwiza nawe. 18. Mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzahishurirwa. Amen. Amen. Yesu nashimwe. Turasoma, dusomye amagambo atari menshi cyane ariko ni n'amagambo meza
akubiye mu bice byinshi aya magambo umuntu ayitondeye yayigisha icyumweru cyose ariko reka mbabwire birashoboka nubwo amaze amezi hafi atatu mvuye hano ariko birashoboka ko harimo abatutaziranye ko nababwiye rero ndi nitwa Gakumba Timone Auguste na mazina nge nkunda kuko nayiswe vuba nayahamagawe nkuze nayiswe kera nyitwa nduruhinja ariko nyahamagarwa nkuze kubera ubuzima umuntu anyuramo bumuhindurira mateka bumuhindurira bugahindura izina bugahindura icyerekezo ariko Imana ishimwe ko Imana igitugarura mu cyerekezo cyiza amen haleluya impamvu mbibabwira nuko namaze imyaka 24 nine ndahamagarwa ayo mazina bose ba abana bato bampunga kubera ko nari nteye ubwoba Imana yarabihinduye Imana yahinduye ibintu bikomeye ahangaha amaso ari niho aho ibitsike bigeze niho n'amaso yarageze nta mwana washoboraga guhagarara imbere yanjye kandi nuko navutse nkura gutyo mu buzima bugoranye birababaza bibabaza umuryango bibabaza abaturanyi nanjye birambabaza ariko Imana yarizi kizakora Imana yarizi ko nzayikorera Imana yarizi ko nzayihamya ndetse nkagera n'ahantu hose nkagera no mu gihugu hose nkagera no hirya y'iki gihugu nkayihamya ndashimira Imana ndi hano ndabashimira Imana abantu bohereza ubutumwa bwiza ku mbuga nkoranyambaga kuko umuntu aherutse kumpamagara ambwira ngo ubuhamya bwawe nabubonye ari mu Buholandi arambwira ati nabubonye nabusomye nasomye ijambo rya Rimoti nabukurikiye nari mfite ikibazo nendaga kwiyahura none kuva saa yine z'ijoro kugeza mu gitondo na mu masaha 11 nibwo ikintu cyanyorosotseho kinyorosokaho kimvaho ubu ndaguhamiriza ko nishimye arampamagara ati nashyizemo amafaranga menshi ngo mvugane nawe ndashimira Imana rero ko hari inzira Imana yaciye kugira ngo abantu bumve ubutumwa bwiza Yesu nashimwe ngo yari umukobwa rwose ubabaye kandi wahuye n'ikibazo ariko muri ubwo buhamya no muri ubwo butumwa yarakize amen nababikoze nababyohereje Imana ibahe umugisha impamvu mbivuga nuko biragoye kwigisha abantu utabanje kubibwira ariko reka mbabibwire uyu mubona ahantu navukiye n'ahantu ku kibuye igishita ku kivu kandi niho nakuriye ariko ni naho naboneye agakiza nahababarijwe mu bihe bikomeye nkura nabi nkura bigoranye nkura ndibwa nkura mbabaye nkura ntotezwa nkura mu buzima mbese busharira ariko ndashimira Imana burya nugira umugisha uzagira iherezo ryiza iherezo ryawe rizabe ryiza kuko rizarute bizabe byiza kuruta mbere kandi ni nabyo twitaho kuko ibya mbere wabimenya ariko umwanditsi umwe yaravuze ngo iyo baba abanyabwenge baba baritaye ku iherezo baba baramenye ibi bari kwita ku iherezo ryabo icyaduha ngo iherezo ryacu rizarute amavuka yacu nibyo byaba ari byiza Yesu nashimwe nanyuze mu buzima busharira ariko Imana ikiyerekana Imana ikesha icyubahiro nta mita abantu batashatse ngo bavura amaso yanjye birabananira banayaharure ngo barebe ko yaba matoya biranga ariko Imana yari izi ko zabikora ibinaniye abantu Imana irabikora ibidashobokeye abantu ku Mana biroroshye ndetse ni n'ubufindo ntabwo bitangaje ko Imana ishobora gukirisha imbaraga zayo izikoreye mu bidafite imbaraga Yesu nashimwe kuko intege z'Imana zirusha abantu imbaraga n'ubupfu bw'Imana burusha abantu ubwenge Imana rero yiyeretse mu muryango ibihe bitari bikeya
Gambere ndabyibuka ko muri 63 yabiyeretse umuryango bibereka ko nta kikorera guhomba iroko iturokora turi abahungu bane na nyogokuru ari gikoresheje abandi bose basinziriye inzu yahiye ariko irankangura mba maso kubera igishaka ko nari mfite cyo kuribwa n'amaso ntabwo mu bibazo byawe byose Imana ishobora kuhesha icyubahiro igakora ibitangaza amen kuko badutwikiye mu nzu ariko nta wundi muntu wabimenye kubera ibitotsi byinshi bari bafite abari ryo bimenye gihe budasinzira ndababurira babwira ko inzu yahiye twese turakira kandi hashize iminsi bandeba neza babona ko hari ikimana yakoze Yesu nashimwe muri 68 yongera gukora ikindi gitangaza inzu abantu batekerezaga gukora bikabananira ibyo bitashobokeye abavandimwe n'inshuti Imana irabishobora irabikora muri 68 mu kwezi kwa kane ibikoresha igiti cy'umushingiriro ikibagisha amaso irayaharura ibyo abaganga bashakaga gukora ibikoresha uwo mushingiriro kandi biratungana ntihajyamo na infection amen haleluya ko narindimo nahawe akazi ko kurinda inyoni ariko umunsi nuna birantungura mu kanya gatoya bampamagaye ngo inyoni zamaze imyaka nunamye igiti gihita kishita mu jisho igiti nacyo ni umukozi w'Imana na maboko y'Imana niba maboko niba naratangaye indaza Imana yavuze ngo nzabakuza mu Egiputa amaboko akomeye bagahora biteguye kuyabona ariko aho kuza amaboko akomeye yandi hakazinda indazumva Imana Imana ikazitegeka ngo ziraba mu Egiputa ariko ntizirenga ntizijya Gosheni ntizijya Gosheni aho Abisirayeli batuye ntihagere nimwe hagera Imana byose birayumvira yohereje ibibugu mu Benyegiputa ibitegeka kutajya igosheni kandi birayumvira ntibyajya igosheni Yesu nashimwe haleluya yohereje urubura narwo rurayumvira rugwaho Imana yarutegetse rugwa mu Banyegiputa ntirwagwa igosheni n'umwijima warayumviye ntiwajya igosheni Yesu nashimwe aya ni amaboko y'Imana akomeye nanjye rero yohereje amaboko y'Imana ukuboko kwayo gukomeye yohereza igiti cy'umushingiriro kitwa umuhanga kiraribaga rivamo ryose yongera kurema bundi bushya irema irindi bundi bushya nubwo ritaje rireba ariko ryaje rifite ubuzima sinongera kuribwa na bugingo n'ubu ntabwo amaso yashobora natokorwa nk'uko abandi batokorwa Imana ishimwe ibyo rero Imana yarabinkore kandi ndabishimira bituma amenya Imana neza nkayihamya nyizinzi naho twahuriye muri 73 Imana yongera kundokora urupfu rukomeye ndetse urupfu ruteye ubwoba umuntu neza nari namugeze iruhande muri inyuma neza ku buryo yakubise umuhoro hasi bitaka bintarukiraho aravuga ngo jyewe si ngo niba icyo gihuma kigaruka hano yarari kuvugana na banyiri urugo niba kigaruka hano simva hano iki gihuma ntagiciye umutwe akubita umuhoro hasi arakaye ibitaka bintarukiraho ariko nsubira inyuma ntiyabona n'igicucu haleluya Imana ni Imana ikomeye ariko uyu munsi ndashaka kugira ngo tuganire nikomereze kubera ko materanira tatatu ntabwo biba byoroshye turavuga bikeye ariko ndagira ngo nkubwire ko nanjye Imana yabonye ko ibyo bidahagije muri 79 impagakiza naragerageje ndabwira ukuri muri 69 nafashe icyemezo gikomeye ndavuga ngo guhera none ubwo Imana imaze kungiza aya maso iyi misongo ikaba inyinjije ikaba igaruye umutekano mu rugo ikaba ishuje ubwenge bwanjye ku gihe nanjye ntabwo nzabera ikibazo ntabwo nzaba ikibazo mu muryango ntabwo nzaba ikibazo mu itorero ntabwo nzaba ikibazo muri karitsiye aho numva nishyizemo kutazaba ikibazo ahubwo nzaba igisubizo kandi nawe ubyishyizemo byagukundira Yesu nashimwe haleluya naragerageje hari n'igihe nabuze imyambaro njya gukora akazi k'ububoyi
nkorera umwarimu nkorera amafaranga 350 ariko iminimo ikomeye nkayihemberera ry'itanu ugasigarana 200 kugira ngo noye kuba ikibazo Imana ishimwe kwezi kwa kane rero kwa 79 niho nakiriye Yesu kandi naramwakiriye numva ubuzima buragarutse numva nkunza Imana numva birakomeye cyane numva nta n'icyamu yinkuraho kandi n'ubu uyu munsi niko nkigambiriye Yesu nashimwe kandi kuva nahamagarwa sindagwa Imana yarandinze ahubwo na hari ibintu yahinduye mu buzima bwanjye kuko ntabwo rwose yahinduye ibintu byo kwivovota no kwiganyira yabikuye yabihanaguye mu mutima wanjye ubuzima numva bugenda neza numva amahoro Yesu ampa nta kishobora kuyanyambura amen tuganire gato ku ijambo dusomye ijambo rivuga ngo bene data turimo uki turimo umwenda Haruwa muzi muri mose n'umwenda utari wa banke n'umwenda utari wa umuturanyi wawe ariko nazo bizashoboka ariko ijambo ry'Imana ratubwiye ngo turi mu umwenda ariko si uwa kamere y'imibiri yacu kuko niba dukurikiza ibya kamere tuzapfa ariko niba twicisha umwuka ingeso za kamere tuzarama Yesu nashimwe ntabwo tuzapfa tuzagira gute Alleluia. Biroroshye zoroheye umukristo kubitekereza zoroheye umukristo kubikora zoroheye umukristo kubikorera umushakashatsi ijambo Paulo yandikiye Abefeso mu bice 5:10 aravuga ngo mushakashaka uko mwamenya ibyo mwamashima kandi ni mubimenya mubikore iyo umuntu amenye ikintu aragikora yamenye ikibi arakirinda yamenye ikiza aragikora Yesu nashimwe None hano aratubwiye ngo turi mu umwenda ukomeye naratekereje uyu mwenda twakomeje avuga ngo si wa kamere y'imibiri yacu kuko nitwumvira ibya kamere tuzapfa ariko nitwicisha umwuka iri jambo kwicisha umwuka umuntu yabyibaza turicisha umwuka gute turicisha umwuka ingeso za kamere dute ariko dufite ibyitegererezo by'ababikoze dufite abantu benshi baturi imbere dufite ibihamya nk'uko baririmbye babiririmbye dufite ubuhamya bwacu ariko dufite nibihamya amen haleluya niba abantu batubanjirije barabishoboye imbaraga bari bafite natwe nizo dufite imana twizeraga natwe niyo twizera umwuka wera bahawe natwe niwo twahawe ijambo bari bafite natwe niyo dufite kuko ijambo ry'Imana rivuga kuri Eliya muri Yakobo yandika kuri Eliya aravuga ngo Eliya nawe ngo yari yasabye cyane ko imvura itagwa ntiyagwa imyaka 3 n'amezi 6 yongera gusaba cyane imvura iragwa ariko aravuga ngo Eliya yari umuntu nkatwe Yesu nashimwe ababishoboye bakicisha umwuka ingeso za kamere bari abantu nkatwe natwe twabikora natwe twabishobora kandi icyo cyatuma tubikora ni uko tudashaka ntabwo Imana yaturemeye gupfa Imana yaturemeye kubaho iteka ryose nubwo ubona abantu benshi bakora ibyaha bagashaka bagakomeza bava mu by'Imana bakakora ibyaha ariko n'ukuri nabo ntabwo bazapfa ingorane nuko nubwo batazapfa bazahora bataka ntabwo bazapfa kandi inyanja yakumuriwe n'amazuku nirwo rupfu rwa kabiri abantu bazahoramo bataka barira batabaza batari butabarwe ariko ibyo binejejemo mu isi bazibagirwa umunezero wabyo ariko abababaye mu isi bababajwe n'umusaraba batwaye umusaraba bakawumvira bakababarana na Kristo uwo munsi nabo ntibazongera kwibuka umubabaro Yesu nashimwe haleluya ndakubwiye ukuri ntabwo azongera kwibuka ko nzabyibagirwa ko ntigeze kureba nta nubwo azongera kuguha ubuhamya kuko ibintu byose uzaba ubyisomera uzaba ubyirebera ntabwo nzongera gutanga ubuhamya ndabutanga none ndabutanga iki gihe ariko hari aho ntazongera kubutanga nawe uzaba ubyimenyeye Yesu nashimwe
imibabaro yose bibiliya itubwira ijambo ku murongo wa 18 avuga ngo mbonye ko imibabaro y'iki gihe idakwiye kugereranywa n'ubwiza tuzahishurirwa maze gukizwa narinziko rwose mva ababyeyi bazanezerwa ababyeyi bazishima ko nakijijwe nagisinda nakitahango mbasamburireho inzu arije naya sinda nkaza ngo ndashaka gufura nakora ku kindi nkumva ntamazi arimo nkakimanukana nkamanuka igishanga ngo ngiye kuvoma ngashakisha amazi nkayabura nkakigarukana kandi ngaruka ikibindi cyose ibibetezi ngitwaye nkongera nkajya mu kindi gishanga cy'undi musozi nkongera nkagaruka amazi ngo ndayabuze isindwe n'iribi cyane ndaru mbindushye ariko nari nzi ko nibwo ngiye gukizwa bumva ko baruhutse induru yanjye bumva ko baruhutse amahane bumva ko baruhutse kubasamburiraho inzu ariko maze gukizwa yoyoyo nzika idini arahaguruka barankubita barankubita bancira amacandwe bampindura mbese mpinduka ikintu kitagira umumaro nta gaciro mu muryango neza neza ariko amahoro yanjye ntakigeze kiyanyambura nakumanya amahoro yanjye Yesu nashimwe haleluya kandi n'ukuri babikora bagukunda ariko nzika idini agahaguruka akaba guteza ariko Imana yaratabaye Imana yarantabaye nahagurutse nkunda bibiliya nyikunda by'umwihariko ndetse nava mu rusengero nkayitira nayo nagiraga nkayitira nkayicyana abantu bose banseka bahamagarana nimuze murebe mbese Ruhuma asigaye ya madini yagiye yaramuhumuye ko atwaye bibiliya bagahamaga ariko nari mfite intego yo kugira ngo nsome nyijyane nyishyire mu kumba nasengeragamo nkayirambura nk'usoma nkabiwarara hejuru nkabwira Imana ndakwinginga aya magambo yo muri iki gitabo yandukuru yashyire mu mutima wanjye kuko numva ko ariyo azangirira umumaro mbisengera kenshi aho kugira ngo Imana ibyo ndimo nyisaba uwo mwanya ireba ikibazo gishobora kumbera umutego wo kungusha intabara mu muryango ikuramwo ibintu byari bihari kugira ngo inyorohereze umusonga irabanza irasura nta kindi Imana idashobora gukoresha ntabwo nzibagirwa inzoka yo mu gihuru Imana yakoresheje ikinjira mu nzu aho ndi burare yakwinjira nanjye nkayinjira najya kuryama ijwi rikambuza kuryama ngo hindura inkweto ndimo nsengera kuryama ariko ijwi rambwira hindura inkweto wambara izindi ndazihindura nzihinduye maze kwambara plastike kuryama babiranze imbaraga zirampagurutsa ntangira gusenga nzunguruka ngeze hafi y'umuryango ndayikandagira ariko sinamenye ibyo aribyo numva ni umwenda wahaguye nkajya manura intoki gukoraho ngongera nkazizamura inshuro ya gatatu rya jwi rirongera riragaruka nambwira ngo iyo ni inzoka wakandagiye nyibaho mfite ubwoba birumvikana umuntu wambaye umubiri ariko Imana yarimo gushaka muri iryo joro kwiyereka umuryango yarimo gushaka kwesha icyubahiro mu muryango Yesu nashimwe hari kera urumva ni muri iyo myaka ya 70 nari ntaramara n'igihe kinini nkijijwe ni hagati ya 79 na 80 mu mezi angahe gusa ageze ku 8 nkijijwe hanyuma ndaza ndasenga birumvikana mpamagara izina rya Yesu rifite imbaraga izina rya Yesu rimpa imbaraga ndahaguruka subiraho yangenda ni senga nzunguruka subiraho yanzokiri ariko ngeze hafi yaho iri mpagarara nkuyireba kwizera kurarema mpagarara nkuyireba mpagarara imbere yayo nsa nuyitumbira ndayivugisha ndavuga ngo wanzokawe ndagutegetse mu izina rya Yesu ntuvaho ugumaho urindire bakwice numvira hagumye ndagenda njya gukomangira iwacu ndababwira nti mubyuke mwice inzoka iri hano ati warasaze uri umusazi amadini yaragushajije inzoka kutigeze ureba si uyibonyeye n'imbeba agenda wiryamire ariko ndakomeza ndatitiriza ndababwira nti irahari nayitegetse mu izina rya Yesu ntawijya muraza muyihasange muyice igihe kigeze koko
arabyuka ariko abyukana inkoni n'uburakari araza aravuga ngo ndashaka kujya kunyereka iyo nzoka iri ariko ni nyibura inkoni iragucikiraho ndamuhamiriza mpagarara mukwizera ndamubwira nti suni ku rwo rugi urayibona iruhande rw'urukuta niho iri asunitse arayibona icyo kintu cyatumye umuryango wanjye uhindukirira urabyemera wemera ko Yesu ari umwami Yesu nashimwe kuko papa yaragiye arayica ayitwikirira hano mu gitondo azinduka adutanga kubyuka azinduka atangira abahisi n'abagenzi nimuze mbereke Yesu ari wanjye Yesu ari wanjye hari ibintu utakwihamiriza n'Imana ikoze ikoreye kugira ngo imenyekane ishyirwe hejuru izina ryayo rishyirwe hejuru arahamya abantu arabazana arabereka bati none si iyi nzoka se niyo se atoya umwana wanjye Yesu amurimo yavuze ko yabonye inzoka kandi atarigeze areba kandi nyuma y'ibyo aranambwira ngo yayitegetse mu izina rya Yesu none rero Yesu ari muri gakumba atanga itegeko ko batazongera kundenganya ahubwo ninjya gusenga nzajya mbabwira igihe nzazira bakanyitegura Yesu nashimwe oh haleluya Imana yarakoze guhindura aya mateka ntabwo njya bihitaho itaransubiza icyo kijambo ry'Imana muri 80 mu kwezi kwa mbere isubiza ikindi kibazo gikomeye irambwe imenyesha amateka ko yayahinduye nibwo yantangarije ko amateka yanjye yahinduye irambwira ngo nakwandukuye mu gitabo cy'urupfu nkwandika mu gitabo cy'ubugingo kandi arambwira ngo izina bahoraga bakwita ryari ni rya ruhuma ndarisibye mu mitima y'abantu nawe uzongera kuryibuka na bugingo n'ubu ntawe ngiye nta mukecuru uraritekereza ngo arimpamagare Jye Imana yari kuyihokera leta iri kuri kuraho none Jye Imana yari kuyihokera Yesu nashimwe haleluya irangije imenyesha ko yantoranije kungira umukozi kandi zakorana nanjye irangije Imana vizi irambwira ngo dore uzajya Kigali ubwirize Kazimiri ubutumwa afite ubugingo azagufasha mu murimo ngo uhamagariye Kigali kandi Kazimiri Imana yari umugabo ufite ubugingo kuko namusanze muri 81 ari umuntu nanjye ubwo yamaze kubyumva numva birandenze Imana imenya abantu batamenya nawe wakwifuza kuvuga ko tuva indi mwe no mu miryango none Imana iramenya ndahaguruka ndambura amaboko ndabibwira ngo Mana ndagushimiye kunyemeye abandi batanyemera nanjye nzagukorera uko imbaraga zanjye zingana Yesu nashimwe Nageze Kigali muri 81 asanga Kazimiri ni umusinzi wibereye muri cafe y'Impara ariko mubwiriza ubutumwa muri 82 ngarutse ndamubwiriza arakizwa tumara ni iminsi 3 ku munsi wa gatatu arakizwa mujyana Nyarugenge mu minsi yashize yatashye ari umwarimu w'itorero kandi afite ubugingo Yesu nashimwe iri jambo riratubwira ngo turi mu mwenda kubera ko Yesu yamenye ko yamanutse mu isi aza mu isi azi ko hari ibintu Satani yujuje mu isi yahujuje umujinya ahuzuza urwango ahuzuza ubwibone aribwo bwamumanuye mu ijuru afite umujinya Bibiliya ni kwimugarara neza barabikora amen ntushobora kwica urwango utarwicishije urukundo ntushobora kwica umujinya utawicishije ubugwaneza nibishaka Imana irashaka ko umwuka wera tuyobora tukamwumvira tukabana nawe tugahagarara neza niba umuntu naku Yesu yaravuze ngo umuntu nagukubita umusaya umwe umuhindukiriza uwundi ni ryari n'igihe umuntu yagucira amacandwe ukamusabira umugisha buryo uzaba wicishije umwuka ingeso za kamere amen n'igihe umuntu yakwambura ariko numubohere mu mutima ngo umuryamishemo mugire intumbi mu mutima wawe ahubwo ugahora umuboye ukavuga ngo uyu mwenda wanjye ntuzakubuza kujya mu ijuru ibindi bizikorerwa n'Imana Yesu nashimwe uzaba urimo wicisha umwuka ingeso za kamere
ukamenya ko umuntu yakuvuze aho kugira ngo nawe umuvuge ukamusabira umugisha barabishoboye mu bice birindwi byakozwe n'intumwa Stefano yarabishoboye bamuteye amabuye apfukama mu maraso ye aravuga ngo data ubababarire kuko batazi icyo bakora yicisha umwuka ingeso za kamere Dawidi yarabikoze ubwo Sawuli yamuhigaga ibihe bibiri muri Samweli wa mbere igitabo cya Samweli wa mbere bice 26 n'igice cya no muri cyo gitabo ibice 26 ahangaha Dawidi yerekanye ko Dawidi umwuka w'Imana wari umuriho Yesu nashimwe haleluya yarabikoze deka mbibabwire deka tubisome twihute gatoya masaha yanje ndanasoza kuko ndagira ngo mbahe ibihamya by'uko bishoboka ko wakwicisha umwuka ingeso za kamera ukarama kandi ndabizi tuzarama n'ubu ntabwo niteguye gupfa niteguye kurama ninapfa nzimuka mu isi y'imibabaro nzimuka aho batareba nzimuka aho barwara nzimukaho aho bagira ubwoba njyaho badapfa njyaho badahuma njyaho badacumbagira ho haleluya njya muri paradise aho badacumbagira ntabwo tuzapfa tuzarama nimugerageze mwitoze kwicisha umwuka ingeso za kamere ukwanze Bibiliya tubwira Pawulo yandikiye Abaroma mu gice cya 12 umurongo wa 14 aravuga ngo abantu ngo babarenganya mu basabira umugisha mubasabire ntimubavume iyo utamuvumye uba wicishije umwuka ingeso za kamere ni ukuri ni Salomo hari ijambo yanditse avuga ijambo rikomeye cyane aravuga ngo iyo wishimye hejuru y'umwanzi wawe yagize ibyago ngo Imana imukuraho uburakari ikabugushyiraho ni ukuri mwaka twicishe umwuka ingeso za kamere amen reka dusomeje iryo jambo twihute dusoze Samweli wa mbere bice 24 Samweli wa mbere bice 24 turasoma twihuta cyane ni inkuru ngira ngo ngutungire y'urutoki gusuze kuyisomera kubera igihe ariko naho Samweli yagiye mu buvumo yihishamo Sawuli mugaba igitero urabizi ko yamaze imyaka irenga 20 amuhunga byaracitse kandi Dawidi yarasizwe amavuta ariko Sawuli amuhiga ataragize nabi amuhiga yarabakuye mu makuba abakura mu myobo ica Goliyati amutega umutego amutuma inkwano ngo mushingire umukobwa amutuma ibinyita by'abafilisitiya kugira ngo bazamutsindeyo ariko Dawidi arabizana nabyo arabikwa ariko byarangije n'umukobwa mumutwaye ariko Dawidi ntiyabyitaho uyu munsi ibi tugiye gusoma yari mu buvumo arangije kuba mu buvumo Sawuli ajya kwihereramo yamuteye n'igitero cy'ingabo amusangamo abantu baramubwira bati ubu nibwo uyu niwo munsi Uwiteka yavuze azakugabiza abanzi bawe reka ndikure rimwe gusa singira kabiri ndahinguranya n'ubutaka aramubwira ngo biragatsendwa n'Uwiteka dusome umurongo wa 7 turagenda tusa n'abimuka cyane kugira ngo tubyumve neza kandi twihute turasoma umurongo wa 7 tugeze dusome n'umurongo wa 8 hanyuma duhere kuwa 12 udusomera na dusomere bo dusome Samweli wa mbere ibice 24 umurongo wa 7 n'uwa 8 abwira abantu be ati Uwiteka ndinde kugenza nya umwami wanjye Uwiteka yimikishije amavuta ngahangara kumuramburiraho ukuboko kwanjye kandi ari we Uwiteka yimikishije amavuta 8 uko niko Dawidi yaburishije abantu be ayo magambo ntiyabakundira ko bahagurukira Sawuli 12
Kandi data dore nikinyita cy'umwambaro wawe ndagifite mu ntoki. Ubwo nageshe ikinyita cy'umwambaro wawe sinkwice. Nuko umenye kandi urebe ko nta kibi cyangwa ubugome bindiho. Kandi sinagucumuyeho nubwo uhigira ubugingo bwanjye kubukuraho. Uwiteka abariwe uducira urubanza twembi kandi abariwe wakumpora, ariko ukuboko kwanjye ntikuzagukoraho. Nkuko umugani w'abakera uvuga ngo ibi biva mu babi, ariko rero ukuboko kwanjye ntikuzagukoraho. Mbese umwami wa Isirayeli ateye nde? Uwo ahiga ni nde? Ni intumbi y'imbwa, ni imbaragasa. 16. Nuko Uwiteka aho umucamanza wacu aducira urubanza, yitegereze amburanire ankiza amaboko yawe. Nuko Dawudi amaze kubwira Sawuli aya magambo, Sawuli aravuga ati, yewe mwana wanjye Dawudi, iryo jwi ni iryawe. Maze Sawuli acura umuborogo ararira. Ahera ko abwira Dawudi ati, undushije gukiranuka kuko unyituye ineza, ariko jye ndakwitura inabi. Kandi uyu munsi weruye ineza ungirira kuko utanyishe. Naho Uwiteka yantanze mu maboko yawe. Mbese umuntu yabona umwanzi we yapfa kumureka agacika gusa? Nuko Uwiteka akugororere ibyiza kubyo unkoreye uyu munsi. Kandi rero nzi yuko utazabura kuba umwami, kandi ubwami bwa Isirayeli buzakomezwa mu kuboko kwawe. Nuko none ndahira Uwiteka ko utazarimbura urubyaro rwanjye. Amen. Yesu nashimwe. Twabyumvise? Ibidashobokera abantu bishobokera abizera. Amen. Hallelujah. Uyu mwami yari afite ababyara be bari mu ngabo ze, bahoraga bamwoshya ibibi. Bwa mbere uwitwa Shimeyi yaramututse, ari umwami aramutuka, mutera ibitaka, agenda mutuka inzira yose igihe yahungaga umuhungu we. Ariko Abishayi na Yowabu baramubwira bati, ariko iyi mbwa warize tukayibagira ibisiga ituka umwami. Dawidi yicisha bugufi mu mutima aravuga ngo, ariko bene Seruya duhuriye hehe? Uwiteka niba ari umubwiye kunuka mupiki, mureke yitukire. Amen. Ko binanira, ko we bikunanira, biratunaniza iki kugira neza uwatugiriye nabi? Biratunaniza iki kubabarira uwadututse ntitumutuke? Biratunaniza iki uwatugiriye na uwaduhemukiye kumusabira umugisha? Bifite gaciro. Mureke tubikorwe ijambo ry'Imana ribidutegeka. Yesu nashimwe. Aha niho hari ubuzima, aha niho hari imbaraga, aha niho hari ugutsinda, aha niho hari ukunesha. Nicyo gituma ijambo ry'Imana ntabwo tuzabivuga ngo ni siyasa gusa ngo nacyo ni politike. Oya, ni ijambo rifite ubuzima. Yesu nashimwe. Ah, haleluya. Ndi muri uyu murimo ndabizi. Nigeze ngera muri salo y'umuntu aho nabwirije ubutumwa bakizwa, abahungu n'abakobwa barakizwa n'uyu munsi, baracyakirijwe, barakorera Imana. Ariko mpinji umuntu aramuvuga ati, umuntu agenda yongorera shebuja nyirurugo, nicaye muri salo mu madiva, aramubwira ati, uriya ni pastoro uje hano, uramuzi? Ndati ntabwo muzi. Ni pastoro uriya, aba bose yarababwirije ubu barakijijwe. Ahagurukana umujinya mwinshi, aravuga ngo ni pastor uziye mu rugo n'ukuntu nanga Imana ndamwica. Ahagurukana ikintu cyitwa imbago, araza ngeze iruhande ntiyambaza, ntakubaza, akubita urutugu rw'iburyo, ararukubita, akubita urw'ibumoso, arangije atangira gukubita ibitugu. Imana irampindura imibi kwenge, ndaseka abona ntacyo akoze, ndaseka ibitwenge byinshi birangira. Ndahaguruka ndamubwira, muzehe
abashitsi biwanyu nuko mubakira imbaraga yarafite nubukana birashira gusubizanya neza bihosha uburakari amen dukwiye kwicisha umwuka ingeso za kamere tukarama turi uyu mwenda rero nubwo tukizwa nubwo turirimba nubwo tudia ariko uyu mwenda urakomeza kutuzaho kandi Imana ishaka ko tuwishyura ntabwo ari kamere yatugurije twagurijwe n'Imana yadukunze twagurijwe n'Imana yaducunguje umwana wayo kwaragurijwe iduha n'imbaraga zo kubishobora iduha imbaraga z'umwuka wera iduha impano z'umwuka wera iduha imbuto z'umwuka wera nta mpamvu hari yo gutuma tutabishobora amen munigeze kunshira amacandwe yansabye serivisi mbi nanga kuyikora arambwira ati uyu muntu reba runaka arampamagara kandi twarakora uyu muntu ntazakora umurimo hano muri Kigali ndagira ngo tufatanye tubyange kuberikira cyo bintu ko atanumba taramahoro ambwira ibintu ngo bimuriho ndamubwira ngiye kubikurikirana nisanga ari byo nzagufasha nisanga atari byo ntabwo nzagufasha ariko umunsi umwe dusohotse mu nama ancira amacandwe mu maso muramukije gusa muramukije kumwe abantu baramukaje arancira mu maso ati ntukandamutse arongera ancira amacandwe arashoka ndayihanagura kandi yari umudamu ndayihanagura ariko nyihanagura nseka abantu basohoka mu nama basanga ndi guseka nigaragura aho ngaho ariko Imana yari ikoze iki yari ihinduye ibintu ubwo yawe kamera izamukanye niwe bari gusanga agarugurika aho ngaho none basanze ari igihagaragurika nseka ibitwenge byanyishe ntangajwe n'icyo akoze Yesu nashimwe bene data turi mu mwenda ariko si uwa kamera y'imibiri yacu nidukora ibya kamere tuzapfa nitwumvira kamere tuzapfa ariko nitwicisha umwuka ingeso za kamere tuzarama urumva Dawidi ataricisha umwuka ingeso za kamere ya ababuza gukomeza kurakara aba ubwo umuntu ari kumutuka tukumwami umunyambaraga nka Dawidi Shimeya akamutuka uziko yanagarutse bakamubwira tuziko atagira isoni Shimeya yaje kugusanganira arumva ati ariko mushaka iki iki ni igihe cyo kwica cyangwa ni igihe cy'amahoro amen uzasoma witonze no mu bice 26 uzahabona nanone Dawidi nanone urumva kugira ngo yerekane ikimenyetso ko yari ahari yageshe ku mwambaro we ikinyita aramubwira ati n'ubu ngifashe mu ntoki yakumpaye nka kigesha simba nakwishe ubwa kabiri mu bice 26 yatwaye urunywero ashingura icumu abunera umugabo w'ingabo aharyamye na Sauli ashingura icumu araritwara ageze hakurya arabakomera ati yo abuneri we warinze shobuje ute mana ishimwe haleluya reka mwagurike dutsenge Imana ese turi kubikora ku Imana yaduhaye umwuka wera Imana ikaduha imbuto z'umwuka wera kandi imbuto z'umwuka akaba ari urukundo n'amahoro akaba ari ukugira neza no kugwa neza akaba ari ukwirinda no kwihangana no gukiranuka yo ibimeze bityo akaba nta mategeko abe kugeza uyu munsi nta kibazo kiri ku mpano ku mbuto imbuto nta rubanza zifite ahubwo impano nizo zifite urubanza urabona umuntu afite impano agahanura akakora ibitangaza ariko yagera hanze ukumva ngo yagwe yasambanye yakoze ibyaha impano zifite urubanza ariko imbuto nta rubanza zifite imbuto iyo dufite izi mbuto twicisha umwuka ingeso za kamere Yesu nashimwe mwahaguruke dusenge mwahaguruke twinginge Imana nicyo cyatumye iteka ryose nimubona Kristo ibyo yakoraga Bibiliya ikavuga ngo yaje ari umugwaneza woroheje mu mutima kwari ukugira ngo yice umujinya wa Satani yice inabi ya Satani koroshya mu mutima kwari uko yamenye ko Satani yamanuwe mu ijuru n'ubwibone amenya ko yujuje isi ubwibone arangije aravuga ngo jyewe nziyoroshya nice ubwibone bwa Satani amanukana urukundo rwinshi kugira ngo yice urwango rwa Satani Imana ishimwe nicyo cyatumaga adatongana ntarakare ibihe bye byose bamutuka ntabarakarire kandi nawe ageze ku musaraba yarabasabiye bose bibiri yavuga ngo urukundo yakunze abene rwo yakomeje kubakunda kugeza imperuka torero ibyo biri hafi yanjye ibyo biri hafi yawe wabishobora ukarama haleluya
kuko niba we abayoborwa n'umwuka w'Imana nibo bana b'Imana kandi umwuka twawe si umwuka w'ububata udusubiza mu bwo ntabwire ubwoba bwo kubikora yabahamagaye niyo kwizerwa no kubikora izagira ite no kubikora muhumure no kubabashishiriza ababashisha no kubikora izabikora yemerere gusa yemerere ko umunyantege nke byakunaniye yemerere ko n'uyu munsi ufite abo wanga bakuryamye mu mutima yemerere ko ubyemeye kubihara ukabireka ukagira ineza y'Imana. Dawidi yaravuze ngo nta muntu wasigaye mu muryango wa Sawuli ngo mugirire imbabazi z'Imana. Nta muntu wasigaye wabibaza Sawuli wamwirukanye imyaka 30 irenga akamwaka umugore yamuhaye yaramukoye ibinyita ariko aramubwira ngo ni nta muntu wasigaye mu nzu ya Sawuli ngo mugirire imbabazi z'Imana. None se urahagaze ute ndagira ngo umuntu utarakizwa ngo yakirize imbaraga z'umwuka wera zamubashisha akaba atarihana akaba atarandikisha izina rye mu gitabo cy'ubugingo cyangwa akaba yaraguye yari yarimo na Imana akagwa none Imana ikaba yamuraritse ndagira ngo mwinginge mu izina rya Yesu arambura ukuboko kwe tumusengera Imana. Niba ushaka kwandika kw'Imana guhindurira amateka ikagukuraho imivumo yazanwe n'ibyaha ikaguha umugisha uzanwe no kwizera ndakwinginze rambura ukuboko niba waranaguye ukabivamo ongera nawe rambura ukuboko iyi ni isaha yawe yo gukizwa ni isaha yawe yo gusubukura imirimo y'Imana. Mutambuke tubasengere Imana tambuka abakozi b'Imana babasengere tera intambwe mu kwizera tera intambwe mu byiringiro tera intambwe uciye bugufi mu mutima uti Mana we nanjye nyandika mu gitabo cy'ubugingo njye mpindurira amateka nanjye nkuraho imivumo yazanwe n'ibyaha akuha imigisha izanwa no kwizera winjire mu migisha y'Imana ngwino abakozi b'Imana bakurambikaho ibiganza bagusengere ntugire isoni ntugire ubwoba kandi intambwe zitere mu izina rya Yesu uzitere usanga Yesu uranaguye umubwire uti munsi ndabyutse ndashaka kubyuka nkorane nawe imirimo ikomeye Mana shimwe natwe abahagaze twisubiye mu dusanga hari igihe kame umwenda tukiwurimo ariko turambura amaboko umwuka wera tuzeho cyane adushoboze kwishyura uyu mwenda mwuka wera kuzeho cyane rambura ya maboko amaboko twimisha abakene amaboko dutungisha intoki amaboko ducisha intoki amarenga ayo maboko yarambure imbere y'Imana uvugane na Yesu arakwegere kuruta uko umubiri ukwegereye reka dusaba umushumba dusengera Imana kansenga Imana sengere abanga bapfukamye turasaba umwigisha nawe araza gusengera iteraniro ryose Mana ishobora byose mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti turagushimiye dusengeye bene data bapfukamye imbere ahangaha yawe n'imbere y'iteraniro turagushimiye kuko ijambo ryawe rigize imbaraga zo kubakiza ndetse no kubaha ubugingo buhoraho muri bo bisobanukiwe neza basanze hari umwenda barimo ariko nyamara kandi baticishije ingeso za kamere umwuka wera watanze bateze amatwi ijambo ryawe bararyakiriye tugushimiye kuko bakiriye ubukingo reka ijambo ryawe rigira imbaraga mu mitima yabo beze ubatunganye ububake mu mitima yabo mu izina rya Yesu turagushimiye cyane kuko ijambo ryawe ribabohoye icyubahiro kibi cyawe tubisabye gutyo mu izina rya Yesu amen. Mureke natwe dusenga Imana twisubiremo mureke natwe dutekereze twitonze ibyo tutashoboye gukora imbaraga z'Imana zirahari zibidushobotse ndakubwira kutse iyo ubonye nambaye ikositimu gutya amagaza siko byari biri uziko ntabwo ari uko ibyago bitatugeraho ariko kubakunda Imana byose
byose uko bingana bifataniriza hamwe kutuzanira ibyiza. Nose mu minsi ishize sinigeze kubaho hano bingoye no kurya binduhije mfite akaga ngatekereza ko ntazigera nashaka umugore ariko namushaka tukabaho. Igihe tumaze kutangira kubaho neza Imana ikongera ikamwisubiza ikamutwara. Tumaranye imyaka 24 iramutwara ariko Imana ishimwe imutwara iguhaye n'imbaraga imutwara inaguhumurije imutwara ikwaka ibyari bigukwiriye ariko ikabisimbuza izindi mbaraga zo kugukomeza kugira ngo ukomeze ubukitegererezo cy'abazizera. Yesu nashimwe. Amen. Mana yacu wabidushoboza kuko imbaraga z'ubumana zatugabiye ibintu byose bizana ubugingo no kukubaha. Imbaraga z'ubumana zakururukira muri imitima wakwibagirwa ibya kera wababarira kwivovota abantu bivovose wababarira kwiganyira abantu biganyiriye wababarira kutababarira abantu bakoze wababarira ibintu byose ingeso zose kuko bahagurukiye imbere yawe. Amaraso ya Yesu akabuhagira. Iri jambo ry'imbaraga rikabeza, iri jambo rikabatunganya, bezwe n'iri jambo. Ijambo ryawe ni ryo kuri, ijambo ryawe ni ryo mbaraga, ijambo ryawe ni ryo ritunganya ubugingo bw'abakobwa n'abahungu, bw'abagabo n'abagore, bw'abasaza n'abakecuru, abantu bose baciriye bugufi ijambo. Uribejeshe, uribejeshe, ubakuraho umugayo wose wabagaye, ubita kure yawe, ubagarukire kuko bakugarukiye mu izina rya Yesu. Ijambo ryawe niko ritwemera ngo nituguta uzaduta, ariko nitukugarukira uzatugarura, udukuraho twatataniye utuzane hafi yawe mu rugo rwawe. Ubagirire neza, ubashoboze kunesha ibyabaneshaga, ubashoboze gutsinda ibyabatsindaga. Ibyo byari bibabereye imisozi imbere yabo, uvugane n'iyo misozi yike, batambuke bajye mu bugingo. Mahoro yawe yoruruke arinde imitima yabo, bumva amahoro yawe ari muri bo mu izina rya Yesu. Urakoze mwami, cyubahiro n'ubutware no guhimbazwa n'ibikomeze bibyawe mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu niho tubyambaje. Amen.